Shaka isi ya kitese twakoze économie, wayibonye? Eh man, yari ikomeye. Nzabona 2%. Erega ko naba nawe. Mbese musasa umuzi se? Sha, ndamuzi tu. Cika tukumva wowe. Rabia, Karame. bite? Fresh. Ko muri hano se? Fata akakuka tu. Okay. Turakubona ugeze. Hari umuntu uri kuvugana man kuri phone. Yego. Ubwo turi gufata akayaga nyine biri aho tu. Eh. Ndakubona ko mugize ikihebe n'iki n'iki tu. Ntabwo umva nk'ibintu uri kumbaza. Ah. Agapfukamunwa wapi, telefone iki? Nazi ko turi mu kiganiro. Mwese kuba turi mu kigo bivuga iki? Nabazaga tu. Kwiga se no kwambara agapfukamunwa bihurira he wowe? Ah, ndakuzi ashaka ko bigize ikihebe. Ariko ndumva nta bintu bya danger. Ariko rumeze neza, nta kibazo chef. Meze neza se man, ko nta bicwaka? Nga ibicwaka, ibicwaka se noneho ni ibiki? Ndavuga ikofi man. Nga ubwo uba wangurishije shawe, ngaho nanjye ndemera, ndabona ufite twinshi. Aha ni vana wo mutigiti. Sha mbega wowe, gusa ubu ngubwo wampaye kamwe nanjye nkajya mvuga ati wenda inshuti yanjye hari akantu yandemeye. Umujama umeze gutya ntaki, ni ukuvuga nta cwaka ufite nyine. Icwaka. Ugiye guhura nyine. Ijambo bumbajije kweli. Ndabizi, ndabizi. Nivugishwaga. Ubwo si iyo phone se bari buze kuyigutwara nta n'agapfukamunwa kaguha ibihano? Bande? Reka shawe, ni ikihebe turaziranye. Ni iki ni iki. Okay. Headmaster ariko washaka kuba ari papa wawe. Headmaster se ni iki? Ubona niyo uza kumbwira ati basi Imana kuko ariyo ntinya. Reka uyu turaziranye maye, mureke, ni best wanjye. Ariko uramutse udashobora kuba utanzi. Nagakuzi neza. Reka mvugane n'umuntu usigara umumbwira. Reka ndamubwira, Bakumbwire. Usigara Akagenda umumbwira. akubaza. Reka nivugishirize umuntu. Naribi nyine muhure. Sawa. N'ibiceri ngaho urabifite se? Ngaho ntarebe, ubwo ndemera kamwe muri utwo. Ni indirimbo agenda. Serious, ubwo bigize serious? Cyane, ndagenda. Nese ukandemere, nta kibazo. Cyane. Nahise ibyo nsigaye nibonera muri iki gihugu nta gahunda aha. Si. Yala. Biteze. Niko. Murakora icyaha? Ndi kuvugana n'ino ni gato. Yeah. Okay. Ngende. Wowe ugiye? Ngiye kureba umusore dukundana. Ni ya nigase munerere pisi, sawa. Ngaho uriye se? Mama we na mama wanjye baravukana. Ta ngaho kazakumira kuva ryari? Ego, nta n'ibyo wari uzi man, uzi ko nsigaye mba kwa uncle wabo? Ahubwo njye nanatungwa ahubwo. Man, nsigaye mba kwa uncle wabo. None uriya murabana? Turabana nyine. Ariko noneho sha cyo ukoze. Mwese man, muri ibyo byose n'iki kitangaje? Nawe ntugaseke rwose ngo wabonye za muvandimwe. Karabaye, habaye iki se? Ha, gusa bifate gutyo uko ubyumvishe. Nyine mbwira tu. Ah, bifate gutyo man, njye ahubwo tunabiveho ahubwo twikomereze ibisanzwe. Abigeze. Ubundi weho twabonye ngo uzaza kunsura, si waje? Mwese ndaza kugusura, nta mafaranga ugira, icyo ni icya mbere, ndaza kugusura. Ngo ngwiki? None se waraje urayabura? Nese umbera mu ikofisi. Ariko gusa warayobye tu. Mwayobye gute se man? Gusa warayobye. Gute se nyine? Ubu nawe ngo ufite inshuti? Cyane. Urizeye ngo ufite inshuti? Man, mukuru wanjye nta kibazo kiwe pe. Ubwo urumva nta kibazo, ahubwo gusa nyine wowe niba ari kubibona nta kibazo. Ariko gusa njye nubifata uko nabivuze. Cyane cyane wagiye umbwira nk'ibintu bizima nk'ibyo ngibyo nibyo uri kumbwira. Tubire ngo basi, reka tubireke ibyo. Mwana, ibintu urimo simbizi, tubone mutangiye no kuvuga na sister wanjye nabi, people wetu. Oya, ibi Mani, utabitindaho, mani. Happy people. Birangiye ugiye People se. weshe, mani. Sa ntari. Ari muri road ukuntu. Ariya ashobora kubakura. Ntuzamumbaze mbimbaze. Namunyuzeho nyine ko nisi yanjye mbona agiye muri road ukuntu, mana, wenda avuga ati wowe rwose wagiye Byuke ibyana. Fresh. Meze bite? Biragenda se? Meze neza. Nkawe kuko. Mbona biba byigize ibimayibobo. Simana, we ntabwo urarangiza aho ushaka uri ibyanyu. Dage shaka kudutinza aho uswera ndagaza uswera agiye kutwiriza aho. Asundi idage bisanzwe icoma, mani, ureba wagiye wigisha iniga yawe, mani. Ah man, nawe uri kunseka. Fatisha hano wa dage. Ntabwo abimenyereye. Tu, ikibiriti aragitaye. Dore idage se, ubwo ejo uzakoresha iki se waruntu? Ah man, nawe uri kundaburiza. Madage nawe. Zana hano wa musenzi, zana hano wowe, ubundi toka toka toka. Fatari nuri Toka toka, si uno umusenzi tukaba turi kumubembekera abantu. Fata gutya, wowe uransigira ngana nawe. Fata akanyo. Uje mu gakino vuba ari kugerageza. Wa murezi we, tugabanye. Akose abantu we byagucanze se. Kacomotse wakintuye nkomariza, zana hano wantu yakomeye. Rero we niwe. Ase man, we byagucanze. Mana yawe yaje. We Abo ndabatanga batangiye nabi pe. Rebera mu bintu bari barimo, ko abantu basigaye banywa ibiyobyabwenge. Ndebera ni itabi, urumogi neza neza. Ariko uyu nguyu ni we ikimenyetso cya mbere. Yiga mu mwaka wa 5. Iki nicyo kimenyetso cya mbere n'ibi byose bigaragara aha ngaha. Ndaje mushyire abashinzwe imyitwarire mu kigo, ariko ntabwo biragarukira aha ngaha.